aragira igitoki munsi y'urugo bagasanga baragitwaye. Itungo urashyira itungo ahantu wajya kureba ugasanga baritwaye. Nyine buratwishe, ntawe ukiryama, ntawe ukigira agatungo, baraza bakagakuburaho bakakajyana uryamye usinziriye. None ibyiza twabona ni uko umuntu yajya agakurura akagashyira mu nzu akakarara. Mu karere ka Rulindo mu murenge wa Kinihira abaturage babangamiwe n'ibisambo byiba ntibigire icyo bisiga inyuma, dore yuko abaturage bavuga yuko ibitoki byashije mu murima ndetse bagaragaza yuko n'amatungo magufinya bayiba, ndetse abaturage bavuga yuko inzu zabo bazitobora ku manywa y'ihangu kandi irondo ry'umwuga rihari, ni mu gihe bino bisambo birusha imbaraga irondo ry'umwuga. Abaturage barasaba umutekano akarere ka Rulindo ko bakaza umutekano hano mu murenge wa Kinihira, kubera ko mu murenge wa Kinihira ari kumvikana ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, ibikorwa by'ubusambo n'ibikorwa by'ubwicanyi, dore yuko abaturage bavuga yuko baramutse bahawe abanyerondo bakora irondo ry'umwuga babigize umwuga, pana bana bakura mu ngo ugasanga babahereje akazi batarigeze banararira n'ahantu na hamwe. Abaturage bavuga yuko rero amafaranga batanga y'irondo angana n'amafaranga 200 y'amafaranga y'u Rwanda, bavuga ko batazongera kuyatanga kuko irondo bishyura n'ubundi nta kintu ribafasha, kubera ko biyibwa irondo naryo rihari. Aragira igitoki munsi y'urugo bagasanga baragitwaye. Itungo urashyira itungo ahantu wajya kureba ugasanga baritwaye. Nyine buratwishe, ntawe ukiryama, ntawe ukigira agatungo, baraza bakagakuburaho bakakajyana uryamye usinziriye. None ibyiza twabona ni uko umuntu yajya agakurura akagashyira mu nzu akakarara hejuru. Abaturage bavuga yuko bagiye gutangira kurarana n'amatungo yabo bitewe n'ubusambo bukunze kubera hano mu murenge wa Kinihira. Bavuga yuko amatungo yabo ni batazajya bararana nayo bazajya babyuka bagasanga bayibye. Ni mu gihe bamwe bavuga yuko n'igitoki kiri mu murima iyo cyeze bahita bagitema bakagitwara. Bivuze ngo buno busambo bumaze gufata indi ntera, niyo mpamvu abaturage basaba ubuyobozi bwo hejuru ko bwabahereza irondo ry'umwuga ribashije gukora akazi. Cyane rwose no muri iyi minsi hari ahantu baje kwiba ibitoki babibuze nyiracyo bwari yagikuye bakijyana cyo kiteze, wikeye ibigori babonye bitabahagije baza gutwara intama bacukura inzu bakuramo intama barayitwara, intama babonye itabahagije uyu munsi nibwo bari bagarutse baca ingufuri y'igikoni bakuramo itara ryari ririmo babuzemo amasafuriya batwara n'intama, baragenda batwara n'urusinga, ariko ubujura bw'intabwo burakabije cyane. Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Kinihira bavuga yuko ubusambo bumaze gufata indi ntera. Abaturage bavuga yuko bamaze kwibwa intama 15, ihene 28, dore yuko ngo bibwe n'umurima w'ibigori ndetse ngo n'ibitoki babitema umunsi ku munsi. Abaturage bavuze yuko ubusambo bukomeje gufata intera hano mu murenge wa Kinihira mu karere ka Rulindo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo buvuga yuko bugiye gukurikirana kino kibazo paka bagikemuye. Abangaba bakora ibikorwa by'ubusambo bagatera ubwoba n'abaturage bagomba gufatwa bagatabwa muri yombi. Umuyobozi w'akarere avuga yuko ibingibi cyangwa iki kirego nibwo kimugezeho, ariko agiye kugikurikirana paka gikemutse. Abaturage bavuga yuko iki kibazo gikemutse ndetse baba bafite amahoro n'umutekano, kuko ngo babangamiwe n'ibisambo bibiba ntibigire icyo bisiga inyuma, dore yuko n'amajerekani iyo ari hanze bayatwara, ndetse bagaragaza yuko hari umugore uri mu kigero cy'imyaka 45 y'amavuko baje kumwiba bamutwara ibyo yari afite mu nzu byose, barangije baranamusambanya bamufata ku ngufu. Ni mu gihe bino bisambo byaje bifite masike ndetse ntibyabasha gutabwa muri yombi cyangwa ntibyamenyekana, ariko kugeza izi saha ubugenzacyaha ari bufatanyije na polisi bugiye gutangira gukora iperereza kugira ngo ibi bisambo bize gufatwa biza kwiba byitwikiriye masike. Ibi bisambo byiremye mu gatsiko byiyita abaparakomando, ni abagabo basanga 15 bagenda mu gatsiko, dore yuko abaturage bagaragaza yuko irondo ry'umwuga rijya ribahagarika ahubwo bagakubitwa. Nimvuga irondo ry'umwuga ni bano baturage baba baratoranyijwe mu kagari ari nka 3, bakavuga yuko bazajya barara bacunga umutekano bakazajya babishyura ku kwezi, dore yuko nabo bavuze yuko bino bisambo bibarusha imbaraga kandi
babandi babyitwaje intwaro gakondo, baba bafite ibyuma ndetse n'imipanga ndetse n'amacumu, barabihorera bagatambuka kubera ko ntacyo kubakoraho baba bafite, dore yuko batajya banaripotinga bavuga yuko akazi kabananiye. Abaturage bavuga yuko nimba akazi kabananiye baveho hajyeho abashoboye. Niyo mpamvu abaturage basabye ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo kubahereza abanyerondo bakora irondo ry'umwuga. Nge mwumvaga nitwa Kidasamura, urw'inkorogoto bakora rugakonkoma, narimerereye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Kinihira. Nimba rwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wacu, ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Turabakunda cyane.